n'ubutaka abaturage bavuga ko bari batijwe n'umuhinde ngo nyuma yuko hari haguzwe hakimurwa abaturage bikavuga ko agiye gukorerwa ibikorwa bitandukanye bizakorwa na vegan ngari ku uyu muhinde nyuma yuko ubutaka bwari baraguze n'abaturage buje kuba ibisambu byanifashishwaga n'abajura ndetse ngo akabagirwa inka rimwe na rimwe ubu butaka bukaza guhabwa abaturage bakabasaba ko bakabaye babuhinga ngari ko babizeza ko mbere yo kugira ibindi bikorwa bihakorerwa bazabanza kumenyeshwa icyaje kuba agaterera nzamba ndetse cyane babaje bano baturage bari basanzwe bahinga buno butaka bari baratijwe n'umushoramari ngo nuko baje gutungurwa nuko basanze imashini kabuhariwe za katerifirari ziraye mu myaka yabo so kugirandagura indi bigatabikaho ibitaka ngo bivi muzi baje gutungurwa nuko ngo bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze baje kubarura imyaka yagiye yangizwa bakabizeza ko ngo bagiye kubashakira ingurane ariko amafaranga bagiye guhabwa nk'ingurane ku myaka yabo ikagirwa ibanga rikomeye bamwe nicyo baheraho batabazanya kuba wa perezida wa Repubulika ngabe yabasha kubatabara ku karengane bari gukorerwa ngo cyane ko imashini zaje kurandagura imyaka yabo uyu mushoramari agatangira gushaka gushyiramo ibikorwa nyamara umuhinzi wahahinze adahawe ingurane ku myaka yahinze perezida wa Repubulika Paul Kagame twebwe icyo tumushakaho no kutuvuganira iyi myaka yacu nipfe kugenderaho nibura bakaba baturebera icyo baduha rwose kigenwe gikwiye nka wahahinze igihe kingana iki ngewe yafi nk'imyaka ibiri byagutwaye imbaraga zingana iki kuri iyi myaka baranduye ni nyinshi n'abakozi nabasizemo kubera iki ishyamba ryari riraha nta muntu wahanyuraga yewe no harugura bari batangiye kujya bahabagira inka zibwe bakategera abantu nimugoroba kumanywa nuko hari n'umukobwa bambuye telefone yo hano ruguru ngibyo byacuko bimeze turatunganya hari harabaye ishyamba ryarakunguranye ni agahinda kanini kuko nta n'icyo tubonyemo rwose kandi noneho bayiranduye itari yera badutemye amaboko twarahinze none batubwira ko batubarira none ntibari kutubwira ikintu kiva mu byo twahinze ahubwo bari kutubwira ngo bazatubwira iyo myanzuro rero bazadufatira natwe ntituzi uko imeze mbese ubundi byagenze bite ubundi ukuntu bimeze duhinga aha hantu hari igihuru cyinshi cyane abajura bajyamo noneho baratubwira ngo nituhahinge noneho igihuru kivemo turahinga tumaze guhinga tukuramo nibwo twongeye gusubizamo noneho uyu muzungu rero wahaduhaye twumva ko yongeye kuhagurisha ahagurishije rero ntigeze atubwira ko tuzavamo ahubwo dushidutse dusanga imashini tubereye mu myaka yacu ibirandura ubwo rero nibwo twabazaga baratubwira ngo baratubarira muri uko kutubarira rero imyanzuro bafashe twebwe nta kundi tunyuze mu kutayitunyura rero nibwo tubahamagaye kugira ngo muze muturenganure akarengane nyine baturenganyije nkawe wari warahinzemo iki njye nari narahinzemo imyumbati mpingamo amasaka ngenda mpungikamo n'ibijumba n'amateke nibyo nahinze byose imashini yatabatabye nga namwe maso yanyu nabereke icyifuzo cyanyu ni iki turifuza nyine kuko umurima bawujyanye turifuza ngo nibatubarire neza batwishyure imyaka yacu tutababangamiye nabo batatubangamiye noneho iyo bamara kuko impamvu yabo abona yuko atari butwishyure abaretse imyaka yacu ikera noneho tukamuha umurima wo kuko ntacyatishwa yigeze aduca ariko kubera ko atwangirije imyaka naturihe tutamubangamiye nawe atatubangamiye uje gushyiramo ibikorwa nawe rero batije ubutaka nta kuntu ari we ahubwo n'undi waguze hano hagiye gukorerwa iki ibyo naba nkubeshye sinzi ikintu hagiye kuhakorera ntabwo urishyurwa nga urasaba kuko wakwishyurwa ngahe twebwe tukimara kuhagera bavuze ngo baratuterera ngo kare ngo noneho ngo bamara kuduterera kare ngo noneho ngo bajanishe ngo imyaka ikigurwa noneho batwishyure noneho abandi bakimara kuza baraza baratubwira ngo baratubarira ngo ariko ntibatubwira ngo
ngo icyari cyo ngo kiri buvemo nazo turabona ati nta kuntu tushobora kubakundira ni mutubarire muho gaciro imyaka ya buri muntu noneho amenye namafaranga ari bubone ari bukuremo ayariyo mutabanjije kudusondekiranya ubwo nyine baranga baratubwira ngo dufite imitwe minini ngiki byinshi nuko ndababwiye ngo ufite imitwe minini umuyobozi nyine wari uri kubara ngo reka ngo dupime ngo umuyobozi w'ibiki umutekano ngo reka dupime ngo noneho ngo batabishima ngo bafite imitwe minini ngo mubihorere ngo noneho ngo bagende ngo dupime ngo nuko nuko uze ngo mwaguzwe twaguzwe niko tubwira icyo mwita kugurwa kurimo kugurwa kuri kaguhari ni ukubera yuko nyine batari kwemera kutwishyura imyaka yacu kandi batubwiye ko nibakenera ubutaka bazabitumenyesha twebwe tukareka kongera guhingamo none nabyo batumenyesheje babikoze badutunguye bataratumenyesha ko bakeneye ubutaka bwabo none bari kwitirira ngo twarabwitije kandi barabeshya no ko bari kuduhinduka kubera ibyo bamaze kudukorera nta urumva mwakwishyurwa amafaranga yawe wari wahinzemo iki njyewe narifitemo imyumbati n'amateke n'amasaka n'ibijumba ubuhabe nicyo ukuyemo cyo kokereza umwana ubu ntacyo byari bitirinere byari bitarajyana imishoro gusa nta kintu na kimwe nabasha gukura ubu ngubu abantu bose bari kuza bakajyamo bagakura bagasukaga abantu bose batahinze hano nibo bari kuza gutoragura ibyo twahinze ni ukuri bari batugiriye neza baduhaye aho guhinga reba uko ngana ukunda umukecuru nari ntunzwe n'isuka ariko niba bakeneye ubutaka bwabo si ubwacu pe barabuguze noneho bakaba batwemereye kutwishyura ya myaka nibayitwishyure neza tugende amahoro nabo basigara ayandi bitubangamira ngo natwe tubabangamire nk'ubutingatinga yaje tutabizi irutukiramo nari nahinzemo imyumbati ibijumba amateke bimwe yaratabatabye abaturage baraza bitoragurira ntahari none rero n'abaza kubara barimo umuyobozi barimo abayobozi harimo ngo basumayire baraza bakajyana umuntu bakamwihererana bakamubarira bamara kumubarira bakandika bakagenda ntibamubwira icyo bamwandikiye cyangwa ntibamubwire n'igiciro cy'amafaranga ngo nagende noneho njyewe ariko bari batarangeraho sinzi uko ntambitse mbona bari hirya yanjye aravuga ariko dona sinzi uwo bari banditse mbona baragiye ariko dona kuki muri kwandika abantu ntimubabwire n'igiciro cy'amafaranga yabo yaba menshi yaba make ntegewe rero nujya ari iwanjye nutambwira igiciro cy'amafaranga ye ntabwo niba umuzungu yarantaye inkunga y'ibihumbi ijana ubwo nutayambwira biracamo koko ngo hoya mukecuru ngo tuzayababwira ngo twongeye kubahamagara ntihoya kuyatubwirira ku mirima yacu niko twahavuye inama yanzuye umuntu akamenya igiciro cy'utwaka twe turi mwaranaturimbaguye rero icyo twifuza nk'abanyarwanda nibatugirire impuhwe nk'uko bari bazigize baduhe neza batatubangamira twe tutababangamiye murakoze urakoze cyane nanjye nari nafashe imana umurima nari nahinzwe ko ndi hano muri karitsiye rero bawuduhaye bawudutije ko tugomba guhingamo bazawukenera bakazatubwira tukabasubiza umurima wabo nongeye bagiye babara kuri muturage bangezeho ndabaga se ko ngiye muri kubara ntimumbwire imyanzuro kandi njye hano narahingishije nashyizemo amafaranga nashyizemo abakozi mfitemo ibigori byiza cyane murahagira murabireba uko bimeze byiza cyane n'intoryi byose arangije ngo ntabwo ngo we ngo ntabwo byakora muri mwana n'undi mwara wihaye ese twarawihaye gute kandi twarahawe na ba nyirawo tuwuhingemo niba ukeneye ko tuzababasubiza avuga ati ntabwo bishoboka arangije njyana ku ruhande arambwira ati rero kakubara ibihumbi mirongo itatu ati ibihumbi mirongo itatu hano nashyizemo ibihumbi bigera mu ijana ni umurima munini nawe babibonye none ubwo ngiye guhomba byose ibigori byari bisigaje igihe gito yabyere mu birande mu mezi ibihumbi mirongo itatu umwe baramfasha ngo banajyana ku ruhande ngo arampereza undi barabongerana ngo reka tumushyireho ngo makumyabiri ngo turabona afite amahane bavuga ati rero ikibazo si njyewe njyenyine ibyo mirongo itanu nta nubwo numva ari amafaranga makeya ku myaka yagatunze abantu benshi imyaka imeze gutya ishishe gutya ikigori kimwe cyagiye giheka bibiri birenga ni gute muri kubara amafaranga arangije ngo ya ngo reka tumujyane ku ruhande ngo tumushyire ako kantu ngo atagumura n'abantu bati ntabwo ari ukubagumura twese hano umuturage yashyizemo imbaraga ziwe ndashyiramo amafaranga ayo mafaranga wayafashe ntabwo nayafashe nanababwiye banyereke ku rupapuro banyanyarike amafaranga amenye amafaranga nzahabwa
oya rupapuro bararunyima ngo ntago nemeye kurebaho ngo amafaranga nzabona ngo nzabone SMS ngo aje kuri telefone murasaba iki turasaba twebwe batubwira ikiguzi cy'imyaka irimo ahereza gaciro bitewe n'uko gaciro ku isoko bimeze urumva nubundi ntacyo imyaka barandu ari muri no kuduteza inzara amafaranga agweza muri ntacyo yamaze bamwe mu bayobozi bari barimo gukora kino gikorwa cyo kubarura imyaka yangijwe birinze kugira icyo bavugana n'itangazamakuru kuko ubwo twahageraga bahise bakuramo akabo karenge bakirukanka muri iyi myaka ihinzemo harimo ibigori amasaka imyumbati y'imihunge bakaburirwa irengero icyifuzo cy'aba baturage ngo nuko bakabaye bahozwa amarira barimo kurira bakaba bahabwa ingurane ndetse nk'uko binateganywa n'itegeko BTN TV mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.